niyo bafata amotari bafata bari bose twese tuzajya mu kazi nabo abagenzi bajya mu kazi uwo ngo gumye pareke mu rugo twese tuzajya mu kazi ahubwo bizaba intambara mbona abantu bazarwana ubwo bakanamarana kuko nabwo nabwo uzamaze amezi atatu wicaye ngo baze bagufate ngo niyemere kujya mu kazi ahubwo barwana mu gitondo cyo kuri wa gatatu ni bwo mutwara taxi moto bazindukiye kuri stade ya Kigali I Nyamirambo aho bari baje mu gikorwa cyo gupimwa kugira ngo harebwe uko bahagaze mu gihe bitegura kujya mu muhanda gutwara abagenzi tariki ya mbere z'ukwezi kwa gatandatu uyu mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri nk'uko byemejwe n'inama y'abaminisitiri iheruka guterana kugira ngo harebwe bimwe mu bikorwa bishobora gufungurwa bigasubira mu kazi kabyo ndetse n'ibyakagomeje gufungwa bamwe mu bamotari twasanze kuri stade ya Kigali bagaragaje agahinda kenshi ngo barimo guterwa n'uko mu kujya gupima bamwe mu bamotari harimo gukurikizwa icyo bita ikimenyane urabona nk'ubu twagiye tuva mu rugo tuje kuri moto nk'abavuye mu ntara batubwira ko tuza kwipimisha hano kandi byavuzwe kuri radiyo ntabwo bigeze bavuga ko hari abo bari buhamagare bakaza cyangwa se ko ari abamotari rusange twagiye dutwika ama esansi yacu tukaza hano kuri stade bari kudusubiza ngo arabo bahawe tuje tunywe n'abo bahamagaye bagomba kuza nyine ubwo urumva bakoresheje ni ikimenyane mbega mu yandi magambo ntabwo bigeze badusobanurira ngo batubwire ngo ni umumotari bazahamagara abari uzaza kuri stade ngira ngo mbabajwe na esanse cyane aho naturutse nkaba ngeze hano kuri stade nkaba ndasanze ibyo batubwiye bavuze kuri radiyo nyine ariko biri kugenda nasanga ari ikimenyane kugira umuntu yinjire baturanyije abantu bakenya kandi abamotari ni benshi impungenge dufite nibo bantu rero bazakora akazi abandi ntitugakore nicyo kibazo dufite iki kibazo mwakigaragarije ubuyobozi bwanyu ngo bugire icyo bubikoraho nta kintu bwababwiye bimeze bite abayobozi bacu nibo bari hariya nibo bari bumanga ko tuninjira ubwo niwo mbega bazi gahunda ukuntu zimeze nibo bari hari batubujije no kwinjira ubwo se nta bundi buyobozi rero twabimenyesha urababwira ati se basi muduhe nimero natwe tuzaje ejo cyangwa n'ejo bundi ngo nimutahe ngo dukore abantu 350 ku munsi ngo namwe tuzabahamagara igihe cyanyu nikigera bafashe moto muri koperative bahereye ku bayobozi n'iz'abasekirite nibo bazaba bari mu kazi abandi barabihora nibo babanje guhamagara ubu ni itangazo ngo kuri radiyo ryavuze ngo cyavuze ko abamotari bajya kuri stade kwipimisha nanjye mvuye iburasirazuba nkoresha esansi ya 5 ubu se barayinsubiza iki kibazo kirakomeye batworohere twese bazatureke tujye mu kazi ubu nta mumotari mwebwe ntabwo mwemerewe kurenga ariya marembo ya stade amakuru ahari si byo ko nyine bakiri kuyaduhisha tutabizi neza abamotari bari gupima ngo nibo bazareka bakajya mu kazi bonyine abandi bakagira nyine bagasigara bakabaha ibyapa byerekana ko aribo bemerewe kuri izi mbogamizi zigaragazwa n'aba bamotari twegereye Ngendahimana Reveriyani ukuriye ihuriro ry'abatwara taxi moto mu karere ka Nyarugenge aho yagize byinshi asobanura kuri ibi bibazo bigaragazwa n'aba bamotari muri ubu buryo igikorwa kirimo kubera hano igikorwa cyatangiye ejo kirimo gukorwa na minisiteri y'ubuzima nk'uko minisitiri w'ubuzima yarabisobanuye nimugoroba kuri arabiya akaba harimo gupimwa abamotari muri buri karere ubu Nyarugenge hakaba hagomba gupimwa abamotari 350 byatangiye ejo hakaba haraye hapimwe abasaga 150 uyu munsi hakaba hagomba gupimwa abaraye bararanye batarangiye bamwe mu bamotari baravuga ko harimo gupimwa abamotari bigendewe ku cyo bita ikimenyane iyo ni imyumvire ntago abatoranywa aribo bazakora bonyine minisita w'ubuzima nawe yarayabisobanuye nimugoroba ni ugufata sample muri icyo cyiciro cy'abanyarwanda kugira ngo barebe uko bahagaze muri koperative rero 14 ziri mu karere ka Nyarugenge z'abamotari buri koperative twayisabye ko itwoherereza urutonde rw'abantu 25 baboneka abo rero nibo twahereyeho bakazaba ariho hareberwaho uko byaba bimeze mu bamotari bivuze ngo abari bafite ikibazo cy'uko abarimo gupimwa aribo bazajya gukora taxi bonyine ntago ariko kuri ntaho bihuriye nanjye nakomeje kumva babyitiranya harimo n'abaza babyitiranya n'abo bafatira za mubazi zizajya kuri moto hari ababyitiranya no kwibaruza ni ibikorwa rero bitandukanye ntaho bihuriye naho tu aba barapimwa
nabo muri Nyarugenge gusa mujye abo motari bari mu gihugu hose bwo muzibwira mute ko bo ari bazimeshana kwijana kugira ngo baze mu muhanda mu gihe haraba hapimwe bake abandi nyamwinshi batapimwe aho naho batangiriye ubwo inzego zibishinzwe uko zigenda zireba igikorwa nahandi yenda bashobora kuzamenyeshwa bitewe n'uko basanze biteye ntago bivuga ngo byatangiye none byahagaze none kimwe n'uko n'abandi banyarwanda bose ministeri y'ubuzima yarayivuze ko bazakomeza gupimwa igihe cy'icyorezo kigihari ku ruhande rw'abamotari bavuga ko mu gihe bazaba bakomorewe tariki ya mbere z'ukwezi kwa gatandatu nk'uko biteganyijwe hatazagira ikimenyane kigenderwaho ngo kuko bitabaye ibyo bamwe bakemererwa abandi bakangirwa ngo byazateza igisa no kwigaragambya kuri twese tuzajya mu kazi ahubwo bizaba intambara mbona abantu bazarwana ubwo bakanamarana kuko ntabwo uzamaze amezi atatu wicaye ngo baze bagufate ngo niyemere kujya mu kazi ahubwo bararwana BTN TV mu mujyi wa Kigali ndi Ndahiro Valence Papi.